Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 17 nibwo bamwe mu bagana kino kinamba gerere mu kagari ka Nyakabanda mu murenge wa niwe mu karere ka Kicukiro ngo batungwe no kujya gukura imodoka zabo muri kino kinamba kugira ngo bajye mu kazi kabo ka buri munsi. Batungurwa no gusanga nyiri iki kinamba cyangwa se uwo buno butaka bubaruyeho bwana Mutsinzi Byegeka yamaze kuzana abafundi batangiye kurimagura kino kinamba basutsemo ibikoresho by'ubwubatsi birimo gravier ndetse n'amabuye ubundi bifashisha imodoka nini y'ikamyo ifunga inzira ku buryo imodoka zimwe zari ziri muri iki kinamba zitari zemerewe gusohoka. Ubwo twahageraga bamwe mu bakorera muri iki kinamba bavuze ko ikibazo kiri hagati ya Mutsinzi Byegeka n'uwakodesheje kino kinamba ariwe uwihanganye Emile ngari ikibazo cy'ubwumvikane buke ngo kuko uyu Byegeka yafashe ikinamba akagikodesha abandi bifite bagasaba gusezerera Emile ibyo babona nk'akarengane garimo gukorerwa uwari ufite iki kinamba mbere dore ko n'amasezerano BTN TV ifitiye kopi agaragaza ko akodesheje iki kinamba ariwe uwihanganye Emile kuko amasezerano yagiranye n'abamuha iki kinamba atari yatagaciro. Ku ruhande rw'uwakodesheje iki kinamba ntitwabashije kumubona ariko bamwe mu bari bafite imodoka zabo zabujijwe kujya mu kazi umva agahinda bari bafite n'icyo bifuza. Nitwa Ishimwe Parufe abantwarira imodoka yo mu bwoko bwa fuso y'icyatsi nazanye imodoka hano ejo kumanwa ije koga tumenye uko ikinamba ari cya Ndoli Safari ko niwe tubereye abakiriya ngeze hano imodoka barayakira batangira kuyoza. Noneho mu gitondo ngarutse gufata imodoka nsanga irakamyo iri imbere yacu yamaje kumena ibikoresho iranahagarara mu nzira twagombaga gucamo. Ubwo rero kugeza na n'ubu ntago baradufungurira inzira bigeze saa yine tutarabona inzira yo gusohokamo. Byaguteje iki gihombo? Urumva imodoka ibaho ikora transporo kandi iraverisa rero kuko nta kazi twagiyemo twahombye. Icyifuzo cyawe ni iki? Ko abadufungungiye inzira bashobora kuba ba tubarira uyu munsi ko tutakoze kubera impamvu zabo. Ku murongo wa telefone tuvugana n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro bwana Mutsinzi Antoine yadutangarije ko ibitangazwa n'abaturage ko abihishe inyuma y'uyu mugambi mubisha abihishe inyuma y'uyu mugambi wo kubaka muri kino kinamba n'agasorwa amasezerano atarangiye ngo baba bari mu rwego rw'iperereza ngo nta wakwitwaza icyari cyo ngo abangamire umuturage ariyo mpamvu yatutangarije ko iki kibazo bagiye kugikurikirana mu buryo bwimbitse. Niba ari umuntu ku giti cye ntibibuza na institution kandi niba ari umuntu ku giti cye wakoze amakosa narega uwo muntu wakoze amakosa bamuvanye mu kinamba amasezerano atarangiranye. Numva ari nacyo twakwiye kujya tubwira abaturage niba ari umuntu wamuhohoteye wari ufite amasezerano akaba ari umuntu wari ufite inzu akayikodesha akaba yamukuyemo atagize namurege. Ufite imodoka wari ufite ikinamba niwe ubifite mu nshingano ubu ngubu nabiregere nasanga byarenganye baramurenganura ariko rwose tujye twirinda guhuza ibintu na institution kandi ari umuntu ku giti cye kuko ntabwo ari necessary gukora amasezerano n'uwo muturage. Mu gihe kitarenze iminota 15 haje kugera umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyakabanda ahagarika bino bikorwa byo kubaka asaba na nyiri ubu butaka guhamagara umushoferi w'ikamyo agakuraho iyi kamyo bwanga agafungura izindi modoka zikabona uko zijya mu kazi ibyahise bishyirwa mu bikorwa. Ubigirombo byaguteje urakihanganira cyangwa hari icyo uri busabe? Gukorana nami bimenyesheje umukoresha wanjye niwe ufite rezilita z'icyo yavuga cyangwa y'icyo yakora. Namubwiye amasaha nahagereye none namumenyesheje n'igihe ntuhaviriye. Ku murongo wa telefone tuvugana na Mutsinzi Byegeka yadutangarije ko ibyo kuvuga ko harimo ab'inzego z'iperereza baje gufata kino kinamba ibyo atabizi kandi ngo ugikoreramo yari yaramusabye akagomba gukuramo ake karenge. Dufitanye amasezerano y'ubukode article ya 12 ivuga ko paritiyeri umwe muri twe ari njye cyangwa we mukodesha n'ukodeshwa yaha undi notisi y'ukwezi kumwe kugira ngo avemo narayimuhaye abo twarabeforomye sinumva bari babizi kumena ibikoresho hakirimo ariko aya masezerano nakubwiye ko harimo close yo kubihaga yo guhagarika yo gutanga priyaje yasomu yarebe kandi na priyaje yarayihawe yo nta ibya NSS ntabyo nzi
Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyakabanda yadutangarije ko nyuma yo guhagarika ibikorwa iki kibazo batari bakizi ariyo mpamvu bagiye kubagira inama nk'ubuyobozi. Nitwa Evelyne, ni uwagabandi igitipa akagari ka Nyakabanda, umurenge wa Niboye. Tukimara kumenya kino kibazo twihutiye kuhagera ngira ngo ibikorwa byose byakorwaga murabibona ko twabihagaritse. Igisigaye ni ugushaka amakuru yimbitse hanyuma tukarenganura uwurengana, yaba ari nyir'ubutaka yaba ari n'uwakodesheje kugira ngo dukemure ikibazo kandi neza nta makimbirane ahabaye. Murakoze. Mbere y'igihe mwari mwaramenyeshejwe iki kibazo? Iki kibazo ntabwo twe tukizi. Amakuru twaje kumenya ni uko uwari usanzwe yarakodesheje iki kinamba bwana Uwihanganye Emile yaje guhabwa priyave y'iminsi 15 akitegura akaba yakuramo ibikorwa bye, ubundi nyiri ubutaka akakomeza ibikorwa bye by'ubwubatsi nangwa agakoreramo cyangwa akaba yanahakodesha abandi. BTN TV mu karere ka Kicukiro ho mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Ni umuryango wa Museveni Zeyasi, umuturage utuye mudugudu wa Shyanda, akagari ka Bunyetongo, umurenge wa Muramaho mu karere ka Kayonza, ufite impungenge nyuma y'uko mu ijoro ryo kuri iki cyumweru bamenye inzu irimo amatungo arimo ihene bakiba zimwe izindi bagasiga bazishe. Ibi ntibirangirira aha, ahubwo bakajya no ku rugo rw'umwana we naho bakamena inzu bakiba umufuka w'amasaka bikozwe mu ijoro rimwe, aho bahera bagaragaza ko ibi bikorwa byakozwe bisa nko kwibasira umuryango, bagasa ubuyobozi kwaba hafi ngo kuko umutekano wabo bawukemanga. Ikibazo mfite nuko nabyutse nkasanga inzu bayishenye bayihinze bavanyemo amatungo bakica ihene eshatu, izindi eshatu bakazitwara za nshi eshatu, batwara za nyina basigaza amashashi yazo. Ubwo rero nicyo kibazo, mpamagara mudugudu, mpamagara ushinzwe umutekano arabibona. Cyokora barakomeza barashakisha barambwira ati rero twazihibye. Ubwo rero nta kindi nagiretseho uretse ko twahamagaye wo ku murenge tukabimubwira. Ndavuga rero ugiye ukise n'itotezwa kuko bagiye no ku mwana wanjye hirya aha naho bakahirwa bagaca amagufuri bagatwara umufuka w'amasaka, urumva ko ari urugo rumwe ijoro rimwe bakaba babikozemo, urumva ko ari akagambane. Ubundi bazaga bakiba nk'ihene ariko bakayitwara ntibagire bate ntibasiga bazishe ngo bazirambe icyarimwe. Ibyo rero byanteye ikibazo, kusiga bisha amatungo bakayarambika, ubundi bazaga bagakingura ihene z'abaturage bakazitwara. Niyo bazijyana ntibazice ngo tube tureba buriya butumbe burambitse hariya. Abo dufite iyo ndeba mbona nta mutekano dufite kuko abantu bakwiciye amatungo ni nk'aho bakakubonye bakakwica. Ndetse ubwo ngubwo natwe iyo tudasa n'abatubona ntabwo badusize. Bamaze kuzitwara izindi basiga bazishe kandi nta handi hantu byigeze biba. Icyongeyeho ni uko bavuye muri urwo rugo rw'umusaza bakajya no ku rugo rwa mushiki wanjye naho naho bakahasenya bakahiba. Yewe ndabona atari ubujura gusa busanzwe, mufite n'ibindi biherekeje. Icya mbere cyo dusaba ni ukwishinganisha nk'umuryango ku matungo no ku bantu no ku bana bacu cyangwa no kuri twebwe cyangwa ababyeyi bacu. Umukiriya bose birababaje, birababaje kugira ngo abantu baze bakora ibintu nka biriya, mbese baba bashaka na nyirurugo ubu iyo bamubona agiye hanze baba bamurushe rwose. Ubu rero nk'amwe b'abayobozi namwe ni ukubikurikirana tukareba uko ibintu babigira. Kuri ibi bintu turabona ari ibintu bikomeye kuko ubu byabaye muri uru rugo aribwo bwa mbere bihabaye, ariko noneho bagakora ibintu biteye ubwoba. Turumva ko ari ibintu by'itoteza rirenze. Itoteza, impamvu mvuze ko ari itoteza ni uko bibye hano bakagaruka bakiba no ku mwana we. Ubwo urumva ko ari ukwibasira umuryango. Bigeze kubinkorera bajya mu madegede, nayo narahinze mu nsina, baratemagura ibintu birakomera tubisanga aho mu ntuze mu nsina, ariko nyine mbyereka abantu
abitesha agaciro bavuga ko ari umujura ariko bigaragara ko hari umuntu nyine wanshakaga ahubwo akambura akora ibyo ubwo rero ukaba wumva ko nubundi nitoteza uko byabereye mu muryango mu kumenya byinshi kuri iki kibazo cy'u muryango n'ikigiye gukorwa ku murongo wa telefone imyamanga cingo ikorwa mu murenge wa Murama Hatuyimana Pauline akaba yabwiye umunyamakuru wa BTN TV ko bari gushakisha amakuru ku waba yihishe inyuma y'ubugizi bwa nabi ari nako bakomeza kuba hafi uyu muryango aho yabijeje umutekano usesuye hariya rero sinze ndamakuru ari bampaye hari musaza ari wambwiye ko aho ngaho bafunguye ariho higeze kuba hari izo hene mbere batekereza ko niba baba gutanta sanse nubwo niba zirimo wagiramo bagasanga ahubwo harimo ayo masaka bakareba bajyana noneho bakaza kwimuka bajya kurebana naho ziri ndabona amakuru yenda hari bagiye bagira babona ku ruhande ajyanye naho ziri uko nabi tugaragara cyo ntabwo abantu bahari mu mudugudu ubu icyo tukiri gukora nta kintu turateganya cy'ubufasha bwihariye icyo turi gukora ni uko tukomeza gufatanya n'abaturage tugashaka amakuru aho wabikoze akaba yabiryozwa akaba yanabyishyura kandi twizeye ko ayo makuru aza kuboneka kuko dufatanya n'abaturage burya nta kidashoboka twamusabye ko akomeza agafatanya n'abana n'abaturanyi bakajya hirya no hino bakareba aho uko biri kose ntabwo ziragurishwa turacyategereje amakuru kandi abo bantu bazafatwa tubifite icyizere kuba iki gikorwa cy'ubujura cyarakuriwe mu muryango umwe nyamara ingo zitegeranye ndetse n'amatungo amwe bagasiga bayishe bikaba byatuma umuntu yibaza byinshi kuri iki gikorwa cy'ubugizi bwa nabi nubwo muri uyu murenge wa Murama bakomeje kwibasirwa n'ibikorwa by'ubujura bw'imyaka ndetse n'amatungo igikomeje gutera abaturage imagarara Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu murenge wa Murama ho mu karere ka Kayonza.